Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Shalom bakunzi ba Saveur Divine. Yewe muvugana nk'uko bisanzwe ni Pasiteri Eric, kandi nk'uko tumaze kubimenyera ngira ngo muzi ko burindwi cyangwa chaque semaine tubagezaho intego cyangwa tuba dufite sije tugenda tuganiraho mu buryo butandukanye n'abantu batandukanye. Muri iki cyumweru rero twabateguriye sije ivuga hejuru yo gusenga. Iyo uvuze gusenga ni ikintu navuga kiri vaste, kuko hari dushobora kuvuga gusenga nyirizina, dushobora kuvuga uburyo bwo gusenga, dushobora kuvuga aho umuntu asengera, dushobora kuvuga umuntu asenga ryari, dushobora kuvuga umuntu asenga kubera iki. Ariko kubera ko turi mu minsi ya mbere dusa nkaho turi gukora introduction, reka tuvuge gusenga muri rusange. Gusenga ni iki? Gusenga ni ijambo navuga ndirambuye, ni nko kuganira n'Imana. Kuganira n'Imana, nubwo majorite y'abantu iyo uvuze gusenga babyitiranya no gusaba, ariko mu by'ukuri iyo usomye Bibiliya usanga atari ko kuri kuzuye. Ntabwo gusenga ari ugusaba, nubwo benshi mu bantu bamenyereye gusenga basenga basaba, ariko ubundi uburyo bwiza bwo gusenga ni uburyo bwo gutegura ikiganiro ugirana n'Imana, kandi ukamenya ngo ndi kubwira ndi, ngewe uvuga ndinde. Kubera iki? Bigufasha gutegura uko usenga. Nawe ubwawe ugiye gusenga bikagufasha kwitegura. Witegura gute? Umwanditsi yaravuze ngo nujya gusenga utegura aho usengera. Bibiliya iratubwira ngo ujye mu cyumba cyawe witunganye, wiyuhagire, wisige, wambare neza, kandi uke mu maso. Nurangiza kugira ngo wirinde ibikurangaza, nawe nibyo warangaza, bagusaba gukinga icyumba cy'inzu yawe. Bivuga ngo uriherera, ujya ahantu wihereranye n'Imana, uvugane na So wo mu ijuru. Ikintu rero cyanejeje kandi kinaryoshye muri ibi bintu byo gusenga ni uko usenga uvuga, ariko ushobora no gusenga utavuga. Ariko ibyo byose icy'ingenzi ni uko umenya ngo ndi kuganira n'Imana. Ikintu rero gitangaza abantu bamaze kumenyera ibanga ryo gusenga, kandi bikaba bibabaje ku bantu batarizi, ari nayo mpamvu twigisha gusenga muri iki cyumweru, ni ukugira ngo umuntu utabizi abishake. Kuko Yesu yavuze ngo nimunshakane umwete muzambona. N'ibi bintu byo gusenga iyo ubihaye umwanya ugasenga urabibona. Kubera iki? Usenga ubiba amagambo, nubwo tumaze kubona yuko hari n'igihe wasenga utari kuvuga, ariko akenshi dusenga tuvuga. Usenga uvuga, ariko mu nyishyu ugiye kubona ukabona ibintu bifatika. Kuko ivuga amagambo ni umwuka. Amagambo uko Imana yaremye ni uburyo bwo gukomunika, ariko mu majambo. Ushobora gukomunika, uburyo bwo gukomunika ni bwinshi. Ushobora gukomunika wandika, ushobora gukomunika ukoresha ibimenyetso, ushobora gukomunika uvuga nk'uko ndi kuvuga. Ariko icy'ingenzi ni ukumenya ngo uburyo bwose ndi gukoresha muri communication ndimo ndakomunikana nande, ndakomunikana n'Imana. Rero reka twifashishe amagambo ari hano mu gitabo cy'umukozi w'Imana Yakobo, ibice byaho 5 umurongo waho wa 16 na 17 bikurikirana n'ayo magambo. Haravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Dore Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asaba cyane ko imvura itagwa. Imvura imara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa, Imana yacu ishimwe. Nababwiye ngo gusenga, usenga uvuga amagambo,
ariko hari naho bibiri twereka abantu basenze batavuga, kandi icyo nshatse kuvuga nshatse kwerekana hano ni iki, ni uko uburyo bwose wasenga uwo ubwira arumva. Eliya yarasenze, asenga avuga, imvura iramanuka, imara iki gihe cyose Bibiliya itubwiye. Noneho rero hari n'abandi basenze inkike z'Iyeriko zirariduka, bazizengurutse inshuro 6 batavuga, ariko bazi ko bari gusenga. Bazengurutse ku nshuro ya 7 bagiye kubona babona ibikuta biraridutse. Eliya arasenga, asenga ari kuvuga, agiye kubona abona imvura irarindimutse. Bene data nshuti za Saveur Divine, ndagira ngo mbabwire ngo uburyo ki bwose wasenga urimo ukomekana n'Imana, rezilita ntuyibona uwo mwanya, kandi usenga uri kubiba ibintu bidafatika palpable, utakozaho imitwe y'intoki. Ushobora gusenga uvuga nk'uko nabivuze ndabisubiramo, ushobora gusenga ukoresha ibimenyetso, ushobora gusenga ubegeya, ushobora gusenga utavuga uri kuganira n'Imana mu mutima, ariko resultat finale, final result izagaruka, feedback izaza mwuko kuntu uri kuganira n'Imana. Uzohereza ibidafatika, uri kubwira akoherereza ibifatika. Uzaganira nawe nta muntu ureba, ariko nagusubiza abantu babibone. Imana yacu ishimwe cyane. Rero ndashaka kuvuga ku iki kintu kugira ngo wenda turusheho kwirinda n'amakosa dukora mu gusenga. Iyo navuze ngo iyo usenga ubuganira n'Imana, ku bantu bize ibintu bya communication, iyo uganira n'umuntu habaho ibintu bitatu, reka bijye nifashe nubwo birenze bitatu, reka mvuge bitatu muri byo. Haba umuntu bita emetteur, hakaba n'undi bita recepteur. Emetteur ni umuntu uba urimo avuga cyangwa se yohereza message, uyakira bamwita recepteur. Uwo recepteur ni uwakira iyo message icyo urimo umubwira. Ariko hari akantu nshaka nifashisha muri iyi mfashanyigisho, muri ubu buryo twiri kwiga gusenga, ni akantu bita abascientifique bita canal. Canal ni uwo muyoboro uhuza emetteur na recepteur. Uwo muyoboro rero niwo murongo w'itangaza makuru cyangwa w'itangaza butumwa cyangwa w'itangaza w'iyo message. Ikintu rero tujya dukora mu gusenga niki, nuko iyo kanare emetteur yamaze kohereza ubutumwa, recepteur akabwakira. Ntabwo emetteur akomeza kuvuga, ahubwo ategereza ibyo bita feedback. Imana ishimwe, arategereza ko recepteur nawe amubwira ngo bwa butumwa ndabwakiriye, kandi icyo wambwiraga nacyumvishe, niba ari igisubizo, niba ari ikintu amwoherereza, niba ari ikintu amuha akacyakira. Aha hantu rero abanyamasengesho bagenzi banjye hari igihe bajya bakora amakosa, akajya imbere y'Imana nk'umuntu uri kuvugisha inyamatanga, akabombarida Mana yanjye, akavuga ibintu byose, yarangiza akigendera. Ariko hakeneye uwo muyoboro nise kanare ituruka kuri emetteur ijya kuri recepteur, kandi buri wese agategereza feedback. Ari emetteur ari wowe urutanze ubwo butumwa, agategereza ko wabwakiriye yumva, kandi nawe bikamusaba guceceka no gutuza. Nicyo nakwita meditation, ugategereza ko ubwiye akwishyura. Imana ishimwe. Bene nitujya imbere y'Imana, tujye Bibiliya bitwemera ngo suka amaganya yawe yose imbere y'Imana, yabwire Uwiteka utuje, kubera kuko nidukomeza kuganira ku iki cyigisho n'abandi bazabivugaho. Hari n'abantu bajya bakora ibintu by'ubwibone mu gusenga, agashaka kwerekana ko ari usenga, akifata nk'umunyamasengesho, agashaka ngo buri wese abibone. Oya, aho ngaho ubaye umufarisayo. Bibiliya ivuga ngo jya ahantu wiherereye kandi uvugane na papa wo mu ijuru, amenye ibyawe nawe umenye ibye, umujyi imbere ye, umwikubita imbere, umubwire byose. Nusenga rero vuga nibyo, ohereza ubutumwa, ohereza iyo message, ariko fata n'umwanya utega amatwi, umedite, utegereze ngo uwo nabwiye ari kunshakira inyishyu, uwo nabwiye yamaze kumva. Reka ndeke gukomeza no kubombarida, ahubwo reka ntegereze feedback iva ko nabwiye atwishyure. Imana yo mu ijuru twigishe gusenga, dusengane umwete, ibitangaza bizakoreka. Tuzasenga tubiba amagambo, ibintu bidafatika byo mu kirere by'umwuka, ariko Imana nijya kutwishyura izatwishyura ibifatika. Mwakirereze ijambo ry'Imana. Mana yacu
turagushimiye ko waduha uburyo bwiza bwo kuganira nawe, tukagusenga ukatwumva, twavuga ukatwumva, ukumva uri mu ijuru, ibitangaza bigakoreka. Ndasabira umuntu wese wumvisha aya magambo mwami, kugira ngo umwumvi yasaba kandi umuha akanya akwegere, agirane umubano nawe, asabe, avuge, umwumva uri mu ijuru, kandi mwami uduhe imbaraga kuko dushobozwa byose nawe, kugira ngo dutegere amatwi icyo tubwira. Tubyambaje gutyo, tubyizeye dutyo, ubwa Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu urakoze. Amen.